muraho mwiriwe amakuru bifurije ibihe byiza nanashimira buri muntu wese umfollowinga unareba video yanjye nubwo nta saburampa nanabashimira nujuje ibihumbi 10 kuri YouTube channel yanjye guys. Kuryama byarananiye muri iyi minsi, mfite ikibazo maranye iminsi 4. nahinduye telefone platform zanjye zose zirabura zose. Noneho guys, uzi ko twese abantu ukuntu turemye tumenya agaciro k'ikintu ari uko twakibuze. Kubera iki ariko turemye tumenya agaciro k'ikintu ari uko twakibuze kitagihari guys. Nkumbuye urubuga rwanjye rwo kuri TikTok, gusinzira byananiye. Noneho mu gitondo umwana wanjye yambaje mama ko utari gusinzira, ndavuga byananiye. Umunsi wa mbere ho noneho naraje nirwa ndi kubikora guya saa 7 za nijoro, mu gitondo nabwo saa 10 nari maso. Guys, ndikumva ntabwo mushobora kubyumva, nta kintu mfite cyo gukora kubera ko akazi kanjye kari kuri live ya TikTok yanjye, akazi kanjye kari ku bantu bankurikira, ndumva ngiye nko gusara. Ni izina ry'Imana, ntabwo narinzi ko bino bintu biri kugera hanga, ntabwo narinzi ko guys muri aba gaciro, ntabwo narinzi ko platform ari ikintu gikomeye bigeza hangaha. Mumbabarire mu following TikTok yanjye nshyashya Tifa TIFFE kumwe na 744 just. Ndabasabye nanabwira buri muntu wese, dutangira twese imbuga nkoranyambaga tuziko is like joking or whatever. Let me try, nzayengeraho guys, bino bintu biri seriye. Reba ingaruka ndimo, kandi kuko nanjye natangiye TikTok mvuga ndwaye ibihere, reka nze kwereka wenda umuntu from nowhere azaza mfashe. Ndaza ndahiga ndagira gute Nyagasana namfasha menya n'ubwenge mbyiga, wongera gute mbigiraho ubumenyi. Nari nangiye kubikuramo umugati kandi munini. Imyaka 2 nari maze hano kuri TikTok guys, ndumva ngiye gusara abantu 43,000 45,000. Ndabakumbuye, nababuze ndi kubashaka, nababuze ndi kubahiga, gusinzira byananiye guys. Reba urugendo twagenze, reba imbaraga nakoresheje guys gufata video, kubona content biragora. Ndimo ndashakisha nkora iki nakibuze. Wagira ngo ntago ari njyewe wa wundi Tifa, wagira ntago ari njyewe, nabuze icyo nkora, nabuze icyo mfata. Mumbabarire mumesabo mumfollowing kuri TikTok mana. Kumva urumeza ndi gushesha urumeza. Urugendo twarugenze kuri TikTok ndwaye. None Satani ukuntu ari umuntu mubi, Satani adakunda bishimye. Reba amajije gukira, ndasa neza, natangiye kugira gute, natangiye kubashishikariza, nabazaniye ibintu byiza, ndabibuze ba. Ndababuze. Ndabinginze urukundo mwankundaga rwatumaga mu following hariya, follow me back. Follow me please guys, mu following ko ndumva ngiye gusara. Muze ahubwo muri benshi, muri benshi. Ndabasabye muze muri benshi.
kuri TikTok nshyashya uzi kubona narebye ndavuga abafolo umwe 000 babiri ubu ngubu noneho mbanza mfite nimba ari 12 ndumva ngiye gusa like ureshyiraho ukabona video like ifite umuntu umwe ukabona ndapfuye wera. Guys, sindi gutekereza ni izina ry'Imana gutekereza byananiye. Navuze se ubundi ko nifitiye 14 yanjye yari intwaye ikibuno buntu busirimo n'ibiki byose ngo nanjye ngo nta n'umuntu wagera gumbwira ati fuduha image isa nabihoya ni iki cyatumye ubundi cyuha nkajya gufata amafaranga yanjye angana kuriya naribona ngeremo ibintu bikomeye nkajya kuguramo fone ngo ngiye guhindura ngo fone ngo iki guys ndapfuye. Guys, kindly do subscribe, like, share, comment. Kindly follow my new page on my TikTok Tifa477. Mes très chers amis, je vous en prie, j'ai perdu mon compte de TikTok. Ça fait 4 jours, oui, déjà. Je me fais tellement marre. Je vous en prie. Follow me, like, je sais pas où commencer, je sais pas. Je voudrais juste vous demander, à vous supplier de me follow, like, ntabwo nzongera gukora ibintu nk'ibyo by'ubusirimu, ntabwo mbizi igifaransa kirankamanye. Guys, nashyushye nabonye fone ngiye guha abashuti image nziza, ntabwo nzongera kurwana no guhora ngo phone ngo iki ngo storage ngo yabaye phone ibiki n'ibiki. Kanishyira agasunscreen kanjye malgré tout. Yeah, la vie continue, c'est comme ça. Iyi sunscreen ni nziza cyane. Abantu noneho twebwe dufite ikibazo cy'uruhu, ni nziza cyane. Beauty by Johnson, ndayicuruza, nyicuruza 45. Buri muntu wese basi followinga ufite n'abandi bashuti, kindly share my videos, turebe ko nibura mbona abantu batuma ntangira gukora live kuri TikTok yanjye, ndabinginze, sibyo? Agasunscreen keza kahita kinjira mu ruhu.
ino video umbabarire sharinge following kuko ndumva gusa murabizi ko ari hano nacururizaga, so I feel like ntacyo mfite cyo gukora, subiye inyuma, but everything happened for a reason, sibyo? Iyo ari ikibazo kiba kizanye igisubizo, iyo ari igisubizo kiba kizanye ibibazo, ni gutyo nyine buri kintu cyose kigira impamvu. Mana bavuge kungerageza, mpera umugisha muri iki kintu cyambayeho. Love you guys. Sunscreen nziza pe. Mumeze muti abantu mundeba, abantu mwabuze vlog, mwihangane. Umumama amaze iminsi mu bintu byinshi bitanyoroheye, ariko ubu ngubu kubera Imana naje udasubirayo, naje gukora cyane. Mwihanganire sound muri kumva ngaha irimo irasakuza, urebe ukuntu meze nsize amahina yanjye n'amahina karahize. Ni Eve Naniwa. So ndabakunda cyane rero, abantu mushaka kugabanya ibiro mujye meze neza. Niba mushaka umuntu wasuka ibintu byiza muzamubwire mbakubita akanimero, nuko ari nijoro, ariko sha gutya biragaragara ko uyu mama yasutse neza, yitwa Mama Fiona, asuka neza ntababaza. Umubyeyi mwiza ugira gahunda, sigagiye umukiriya none aho niho ndi mugabo, niho merereye inshuti yanjye. Kihe? Hano hasi ni igishoro. Siporo zo mu gicuku.